Mani ishimye cyane ishimye tuba dufite ni rya Kristo Yesu nta kintu dufite gushima kiruta Yesu n'umurimo we yadukoreye uyu niwe summary y'iby'agakiza niwe nshamake y'igihe niwe nshamake y'ibizwi n'ibitazwi niwe nshamake y'imbaraga zose ezizwi n'izitazwi Kristo Yesu he sums them up arabihina byose muri we n'isi yavuye muri we anditse ko yaremye byose niwe wabiremye kandi binaremerwa we birivuga ko nta cyashyizweho atari ugishyizeho jambo uwo wabayeho kera kandi wahoranye n'Imana Imana ishimwe cyane kuko tugenda tumenya neza uwo mwami n'umukiza wacu n'urugendo abantu benshi bakeneye gukora bakamenya umwihariko uyu mukiza bakamenya igihe amateka y'isi yose icyo yayakozeho n'ibihe n'iminsi umwijima isi ya damu byose ubishyize hamwe kumvuyo biguha icyerekezo cy'impamvu y'ibintu byose impamvu biri uko biri biduha ibyiringiro bikomeye cyane si n'ibyiringiro na certitude no kumva dushize amanga kandi twumva tubizi neza iby'uyu munsi n'igihe kizaza umuntu yakoze statement iciriritse ariko kuri benshi ushobora kuba isanzwe cyangwa wumva ntakikubwiye atekereza ko ubwo abantu bagerageza kubageza ibyo bagombaga kubahiriza nta n'ubwo Kristo byari ngombwa kwanze pozisiyo yari arimo ntiyari akwiye kuba yivuga kuko natekereza ko akwiye kuba azi neza kurusha abandi supposed to know better yagomba kuba abizi neza kurusha imagine you are a man umuntu w'imana you are saying ngo niyo Yesu tuvuge ngo iyo abantu babasha iyo no kwemeza imana mbere mu yandi magambo nta n'ubwo Kristo nyine yari necessary cause ngo kandi n'ubwo yaje itandukanizo dufite ngo nuko nyine tumufite nawe ubundi nta tandukanizo rihari baba ba mbere natwe byose ni bimwe itandukanizo nuko nyine yaje very confusing bityo kugira ngo dukeneye gufasha isi yose kubyumva ko atari ko biri uyu nguyu no kumugereranya n'agasuzuguro ariko sibo bonyine kuko n'abandi bose niko babitekerezaga petero nawe yagendanye nawe niko yakomeje no kumutekereza n'abandi izindi ntumwa kugira ku rugero rwa ba Eliya n'abandi nk'abo guca ingando yawe ya Eliya n'iya Mose kandi ubwo yumvaga ari ibintu bikomeye cyane kuko yemeraga Eliya yari akomeye ari umuhanuzi ukomeye na Mose nuko yari umuhanuzi ukomeye kuri bo mana gayihuta mu gicu bose bumva ako kanya icyo gitekerezo Imana ikizimisha Eliya na Mose bahita bapfa asigara ijwi rivuga ngo uyu ni umwana wanjye ntimukagereranye ibitagereranywa uyu ni umwana wanjye nkunda nkamwishimira no mwumvike nimuvanga ngo mumushyire ku rwego rwanyu the biggest issue kimwe mu ngorane zihari ni uguhuza ibintu bidahura ni ukumumanura kuri urwo rwego aramutse anamanutse kuri urwo rwego ibyo kuba ari umukiza biba bivuye iby'agakiza ubutabyumva ni resulta ituma dufite ibyo dufite cyangwa tubona ibyo tubona muri make ni confusion iturutse ko uyu mukiza atamenyekanye.
reba ku kantu gatoya hanyuma usama byanyu tukagenda uyu munsi umunsi mwiza kuri wowe kandi ibyo turi bwige ntutekereze ko ari ibitekerezo byo kuguha ahubwo ibyo turi bwige ni ukugira ngo bikure experience that mu gihe biri kuvugwa next month ni ijambo Imana ugendeye cya karindwi cumi na rimwe kugeza cumi na gatandatu wandike Luka cumi na karindwi cumi na rimwe kugeza cumi na gatandatu bukeye ajya mu mudugudu witwa Naini abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba uwari upfuye yari umwana w'ikinege kandi nyina yari umupfakazi abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje mwami Yesu amubonye amugirira imbabazi aramubwira ati wirira yegera ikiriba agikoraho abakikoreye barahagarara ati muhungu ndagutegetse byuka uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga Yesu amusubiza nyina bose baterwa n'ubwoba bahimbaza Imana bati umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe kandi bati Imana igendereye ubwoko bwayo iyo nkuru y'ibyo yakoze yamamara i Yudaya hose atore gikurikiraho no mu gihugu cyose gihereranye na si inkuru y'abayudaya gusa ni inkuru yamamaye no mu gihugu gihereranye na alright so iyo nkuru uko tuyisomye gutya dusubire hejuru kwari kugira ngo ibakishemo gake mu irembo uyirebye ubona ari inkuru isanzwe ariko ntabwo ari inkuru isanzwe dufite inkuru nkeya z'aho Yesu azura inkuru ya Lazaro murayizi aho Yesu azura Lazaro yapfuye undi yazuye umukobwa agakobwa ka Yayiro hanyuma n'uyu nguyu mwana w'umupfakazi hari indi nkuru muzi y'uwo yasuye ni izi eshatu gusa alright now turi muri seri cyangwa series zitwa Three Dimensions of Christ inzego eshatu za Kristo aha twari turimo tuvuga Kristo mu mashusho mu isezerano rya kera Kristo yaje mu mubiri Matayo Luka Yohana Mariko na Yohana Mariko yuko buri kintu cyose Yesu yakoze muri ubwo butumwa bwiza uko ari bune cyari kiri ku mubare koresha ayo magambo cyari kiri ku mubare cyuzuza cyangwa hari icyo ari he was fulfilling something hari ikintu yari arimo asohoza ngo nta kintu na kimwe yakoze kidafite icyo gisobanuye kera mbere y'uko aza bifite aho bihuriye n'ubuhanuzi cyangwa ibyanditswe yari arimo asohoza so umunsi yazuye Lazaro hari ikintu cy'umwihariko mu kuzura Lazaro yet turi kuvuga abapfuye batatu ariko abo bapfuye batatu ari kubazura buri wese hari umwihariko uhari bifite aho bihuriye n'isezerano rya kera ry'ibyari byarahanuwe ari kugerageza gukosora ariko iyo uri kubireba gutya ntushobora kubimenya ntushobora kubyitegereza ngo ubone ko hari icyo ari gukosora cyanditswe ari kuturivasi kugikuraho kugira ngo koko ibyanditswe byose abisohoze ahinduke ugusohora kw'ibyanditswe byose ku buryo nta na kimwe gisigara kivuga ko kitanyuzwe including amategeko so ngiye kubereka noneho
niki ari gukora hano birenze gusa ko ari kuzura niki ari gukora hano kandi byo byanditswe byibyo ari gukora hano mbere biri hehe icyo nshaka kubereka muri iki gitondo ariko ndifuza iki mu gihe tubiganira mu byibuka ibi God icyo Imana ishaka ni ukugira iyi experience si head knowledge amakuye mu mutwe ntacyo akumariye ariko experience uyibona amen uyu munsi nageze uburyo nkoresha uburyo bw'umwuka uburyo mbigucengezamo hari uburyo bw'umwuka ucengezamo ibintu so pray for me kugira ngo ninjire y'ubundi bibinjize mane oh God so no dusubire ahandi dusubire muri ya mvuka ntacyo tuyivuze bukeye ajya mu mudugudu witwa Naini abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe so notice agiye muri uwo mudugudu ni umujyi ni umurwa witwa Naini hanyuma abigishwa be n'abantu benshi so hari abantu benshi bakurikiye Yesu so bari kugendana nawe ariko harimo abigishwa n'abantu be benshi ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba guhura nabo ntibyari akisida ahubwo yaciye aho agomba gucahura n'ibyo agomba guhura na byo kugira ngo agire icyo abikora did you know ko ubuzima buri predictable buri ni ibintu ushaka you can predict normal ntabwo ubuzima bwashyizweho ngo bube mistake ubwiru bwashyizweho kugira ngo tubupredictive urugero mu buryo bworoshye umuntu wese iyo afashe imbuto akabiba mu butaka abahinzi barabizi n'ibintu biborohera baba babizi ko nyuma y'amezi angahe yaza amazi imvura n'ubutaka bigahura bikabyiga cya kintu kiri munsi kigapfa kigaturika ubundi kikabyara ikindi gishya ubwo bushyuhe bwivanze n'ifumbire n'iki byose bikabyara ikintu kikabaho it's as though abahinzi bashobora gupredictinga uburyo ibintu bizera bashobora noneho kongera n'umusaruro cyangwa bakaguma kuri wa wundi bashaka kumenya ko uyu mwaka bazeza byinshi hari n'ubundi buryo bugezweho bwa budategereza imvura ku buryo you can predict icyo uzabona amaso so somehow nimureba uretse abantu bonyine ko bari ndikuvuga n'abantu ndikuvuga so igice cy'ubugingo bw'abantu nibo bonyine batari stable ariko universe iyi siremwe ku buryo buri precise kandi exact urugero ububasha bwo kujya mu kirere no ku kwezi bushingiye ku mibare kandi iyo mibare bayibara bakavuga bati nitugenda urumva imibare bari kubirebera aho hasi aho bagomba guca n'imibare n'ibipimo bihari bakagenda bakurikije icyo ibyo babaze ibintu byose biri presi biri exact ntabwo biri makavuyo burira bugacya izuba rizenguruka nako isi izenguruka izuba nayo ubwo yizengurukaho masaha 28 ntiharabaho kidobya ibintu biri ku murongo biri presi ibintu byose biri ku murongo presi bikwereka ngo ibintu biri supposed kuba predictable biri supposed kumenywa dore uko bikora kandi nta kiri buhinduke now birasa nk'aho Imana irorganize cyane kurusha uko abantu babitekereza ariko mu bitekerezo byabo kuko bahungabanye cyane hahora hari ibizamutse n'ibimanutse bityo bagatekereza ko ari ko ubuzima bukwiye kumera ahubwo ikiri kubutera gutyo n'izo kumanuka no kuzamuka guhora mu ntekerezo za muntu amanuka azamuka yewe babyita ubumenyi bw'icyiza n'iki n'ikibi mama izo ni zo ngorane zihari ariko ubundi ibintu byose biri predicted iyo umuntu ateye intambwe akava mu kirere cyo gutwarwa n'ibitekerezo bisanzwe ashobora kwinjira mu isi y'aho ibintu byose biri presi ashobora kumenya ibintu bizagenda gutya na gutya kandi bigende neza so you can stand there ugashyira amaboko ngo urabizi ibintu bizagenda gutya and yet kandi bikaba gutyo icyo ndi kubereka ni uko isi iremwa n'itangira ry'ibintu ntabwo byagombaga kuba complicated biri complicated kubera souls of men ubugingo bw'abantu nivuga ubugingo nituvuga ibitekerezo amarangamutima n'ubushake bwawe ubwo icyo gice nicyo kiba nihungabana cyane ahanini ni naho haba ingorane zo kumva n'iby'agakiza agakiza kanaza he kanaba he
ayo mpamvu abantu benshi bari bakaka ku buryo batarera kuko bataribonaho kwera kuko batazi ko ari imyuka ifite ubugingo ituye mu mubiri kubw'ibyo nibazi ko umwuka wabo wa wavutse ubwa kabiri icya kabiri uwa wabaye sealed abefeso 1:13 wafunzwe ku buryo biri perfect icya gatatu atubwira ko wahishanywe na Kristo mu mana abakorosayi icya gatatu zari kutubwira iki ari kutubwira ngo in fact mu maso y'Imana kuko ukoze nk'umwuka ufite ubugingo utuye mu mubiri bishatse kuvuga ngo ikubona exactly like Christ usanga Kristo ijana ku ijana in your spirit mu mwuka wawe. And therefore, you will just not call each other. Because that part, Yohana, the way I have been born, you will charge your way in man. Yes, and I'm saying, you will charge your way in man. Now, you have a so now, you have capacity. Now, you are you sure? Or have you been able to prove it? You will not be able to capacity. Ahanu hari maka nyinshi z'abantu benshi ko batari kumva ibi kuko otherwise byaranza kwikontradict. Ni byiza kumva your spirit is perfect kandi iri ku rugero rwa Kristo. Kubw'ibyo niyo uri gukura mu mwuka ntabwo ari umwuka wawe ukura kuko yakuze yavutse ubwa kabiri nk'uko Adamu yavutse mu isi Adamu yaje akuze ni nako nawe iyo uvutse ubwa kabiri uvuka mu mwuka wawe uri perfect. Ishu iba gusa mu ntekerezo ariwo muri soro mu ntekerezo marangamutima no mu bushake bwawe ni nayo mpamvu avuga ngo muhinduke rwose mugize iki ibitekerezo bishya ariyo mitima mishya niho hari ishu not in the spirit icya byawe n'umwuka nacyo ni iki so niba Imana ari umwuka ukitubya icya byawe n'umwuka ni umwuka that means niba data yaratubyaye tubyaye nk'imyuka if it would you of course to your mobile and each man is actually perfect as him therefore utumva umwuka ubugingo n'umubiri akenshi biramugora kumva yo perfection now ubugingo bwacu n'iki bukora to catch up with the reality that took place in our spirits ibitekerezo byacu bigomba guhishurirwa kumenya icyabaye mu mwuka wacu nicyo bita guhindurwa icyo gihe ukuri kw'ibiri mu mwuka biba real hanze ugatangira kugera muri bwa butumwa nuri bwo igihe hatarabaho renewal of the mind niyo mpamvu abavumbuye bateye urumva turera hano ariko mubiri nacyo tuzahora turi abanyabyaha it's not true it's not true nuko batumva umwuka ubugingo n'umubiri iyo ni simple example ni urugero rworoshye ariko kukumvisha ngo kuri perfect if when God looks at you, man, you create a company, you room is not a Java since. I work with you, which you must, man, which you must, and it's a good mother, and you take it. Because you see, it's only your gift to go, it's a monarch of you. Church of Kirakuni Kusa, Kandi Sikusa, Kukuru Muka, of it would be, but you have a movie, a umuntu w'imbere ni igifu ni cyegeranyo cy'umukimo cy'ubugingo bwe n'umwuka igihe umwuka yemeranyije n'ubugingo bwawe nibyo bituma umuntu w'imbere umuntu w'inyuma ntabwo ari uyu mubiri umuntu w'inyuma ni igihe ubwo bugingo bwawe bwemeranyije n'umubiri wawe so and the body united together bikora umuntu w'inyuma ako when your soul united to the spirit bikora umuntu w'imbere mu muntu w'imbere rero iyo yumva ibyo meaning amakuru yageze muri soul mu bugingo bwacu that is why meditation irengwa kwibwira ibyo wibwira ni ngombwa ushobora kwicara you know do you know that you can change your life you see well tugendeye muri uku kuri kujyanye n'icyo twahawe kubw'ubuntu bw'Imana ubwo byaba bivuga ngo twashyizwe muri pozisiyo yaho iyo tumenye amakuru y'uko turi abera n'abaziranenge ni gute bivomwa iyo ngo bize mu bugingo bwacu bwa buri munsi that's why uzakenera umwanya wo kwicara uhumirize ubibone bino you know some people now get mureba ko turi aho wajya wenda ari n'abaje mu kanya iminota tugiye kumara birenze n'amasaha ugira amasaha 24 ku munsi
tekereza amakuru wibitse mu buzima bwawe bwose. Amasaha 24 ku munsi ushatsemo wenda iminota 5 cyangwa 10 isaha nabwo warambiwe. Ubwo kandi urashaka ko bihindura amakuru wibitse y'imyaka n'imyaniko ngo kandi ubigenderemo ubihe isaha imwe gusa cyangwa iminota 30. Iyo usenze wakabije n'iminota 5. Ubwo nabwo ubuvuga uti wanyumvishije yino. Iyo bisuzumye kandi ukabona ushaka transformation ya yindi generation yacu ni ubutumwa bugufi. What's up, what's down, what's left. Ikibaho ni iki, more time aho ngaho muri Facebook n'ibindi. And yet urashaka ngo akaposti kamwe ubonye gahindura ubuzima bwawe bwose. Yita andi masaha yose ni nonsense zitanakuba. And yet you meet the manifestation. Brothers and sisters, now you want to be sitting there to Zapora chatting on my class. Zapora, my class at that. Class Yamberi Gemo, I'm a teacher of Jambi. Class Yakabi Gemo, teacher of Jakabi. Class Yakata Gemo, teacher of Jagat. No, I'm a very good in a hammering up of Jumba Chibi. A hobo, but first of Jumba, who had a hassy. Kuburyo ama classes abatandukanye ugraduating uve muri mujye mu yindi bimenya ngo ibyo giye kwiga urabyumva ariko ikiciro uvuye mu kirakwemera kwiga icya kabiri who do it tell you bitumara gukora manual you know manual uburyo bwigishwa yishatse because iyi system ntagifasha n'uje uwo munsi atekereza ko ari bubyumve kimwe na wawe maze ibizi. So we need to create classes kugira ngo abantu baboneke ibintu bitandukanye. Hanyuma uje bwa mbere tumuye iby'ababebe kwese abyine nta kibazo amene none uzamutse tumuye ibindi byisumbuyeho nagire ngo n'ibyo gusa ariko kandi abigendemo bimworoheye kuko nanone iyo umusimbukije biramuvuna. So bimworohere nk'uko uva mu cyiciro kimwe ujya ku kindi bikorohera class mujya mu yindi tuzacreatinga abantu bashobora gufasha abandi muri ubwo buryo. Zamure ekipe bihagije ku buryo twese duhinduka abafasha abandi dukreya romanuza ku byisi nko mu myaka ingahe tuzaba ahantu hose tuhuze. We show you the system uburyo tuzahinduka. So muri make hari gahunda imeze yo guhindura ibintu byose n'abantu bose kandi mu buryo butungana. Now ku bw'ibyo aho reka mapeni gaho there is so much dukeneye kumenyaho ku buryo uvumbura how you get transformed mu buryo bufatika cyangwa bugaraga. You see ibintu umwanya nibyo bikumeze ibintu umwanya kenshi. So nawe rero umwanya ubiha. So uyu rero bukeye ajya mu mudugudu witwa Naini abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba. Na ikiriba ni iki? Cyakumwe kashuwa ko mwabyumvishije ikiriba ni iki? Ni coffee ikiriba nibyo murebe ikibaha ikiriba nabikoreye ikiriba donc nabikoreye ahuriya warupfuye uwarupfuye yari umwana w'ikinege buri ingingo nk'izi urabizi ko abantu bihuta cyane ariko iyo utangiye kubona umwana w'ikinege urahatinda gake kandi nyina yari umupfakazi ari kutwereka ngo naho nta wundi wari kuvuka ni umwe gusa. Icyabaye ni uko abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. So hari abantu benshi muri uwo mudugudu bamuherekeje. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi. Every time Yesu yari agiye gukora a miracle gitangaza, he was always moved by compassion. Ibi bintu byitwa ibi bintu ntugire ngo ni ibintu byanyu ni ngombwa ngo numva nkugiriye impuhwe. This is a deep thing, something boiled inside. Iki kintu cyitwa imbabazi, izi ni imbabazi z'Imana za zindi Dawidi yavuze ngo ninde wasigaye mu burubyano
gwa Sauli ngo mugirire imbabazi z'Imana. Izi mbabazi goes beyond. You know, in fact, imwe muri secret to move ibikurimo imbere kugira ngo bize hanze. You cannot help n'umuntu cyane ushaka no kutamufasha kuko nta n'imbabazi ugiriye. Izi mbabazi zirekura ibiri imbere, you can heal someone. Iyi mbabazi ni prerequisite, ni important. Izo mbabazi zitabaye ngo wumve wamugiriye n'impuhwe, ntacyo wamufasha. Iki ni cyo cyabaye kuri Yesu. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi, was moved inside. Aramubwira ati, wirira. Izo mbabazi zari zizanye guhoza amarira. Yegera ikiriba agikora. So ikosa rya mbere ni kujya kubere kiriya, yegera ikiriba agikora. So he touched the coffin. You know, ubwabaraho ni Abayuda bari kureba ubundi nibwo bwa mbere babonye umuntu urumva ari bariya bamwikoreye bo babaga, you know, mu Bahindi aba muzamanuza ama classes nkata. Hari imwe class ya nyuma bita Rezentusha, abo badakora abo umwe ngo mu muriro umurimo bakora barashyingura bakanatema inyama bakanikora inyama z'inyama, you know, like bushing. So and people fear them, abantu barabatinya ntibubegera kandi ntabwo shifting avuve muri iyo class ugiye mu yindi, iyo uri aho waravukira biba birangiye. Amaklasi y'abarisitati ntiwavugaho uzazamuka ujye mu kindi cyiciro. Abantu bakeneye ubutumwa bwiza, bakenere ubutumwa bwiza ngo bumve uburyo bimuka biri statike. Now aha bari bamwikoreye already, hari umuvumo wari ubariho. Ndaza kubereka mu mwanya na Yesu gukoraho, ubundi byavugaga ngo ubwo nawe umuvumo ukugiyeho. So they were shocked kubona akozeho, ahubwo hari igitangazaho kugira ngo so hari icyo babona. Uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga Yesu. Now hejuru yavuze ngo ati, muhungu ndagutegeka, ndagutegetse byuka. You see, ndagutegetse byuka, ngo uhaye oda byuka. So mbese kuryama kwawe ni kwemewe, byuka. So arabyuka. You see, nk'igihe ibintu bimwe biba bidashaka kumva, ntibyisinzirize. And yet birabizi ko it's supposed ubugingo burahari. You know, hano ndi kubereka ubugingo ahagaze imbere y'urupfu. So uru ni urupfu, umwana, ariko hari ubugingo buhagaze iruhande. And ubugingo bukoze ku rupfu, uwari upfuye. Now turebe hagati y'ubugingo n'urupfu ni ikihe gifite imbaraga, ni iki kiri kuva mu nzira kikabererekera ikindi. Ubugingo butsinda urupfu, urupfu ruburizwamo imbere y'iki? Y'ubugingo. Ubugingo bukozeho, Kristo niwe bugingo. Ubwo nicyo ndi kuvuga, uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga Yesu amusubiza nyina. Bose baterwa ubwoba bahimbaza Imana bati, umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe. Kuki bamwise umuhanuzi ukomeye? Ntabwo ari igitangaza gusa cyo kuzura uwapfuye, nuko hari ibyo by'integeringa ari cyo bivuze kuri bo cyane, birenze gusa bamuzuye. Ikindi baravuga ngo kandi bati, Imana igendereye ubwoko, because bose bari bafite iyo kode ivuga Mesiya, Mana muntu, yuko uwo nguwo arenze byose. So when they saw Jesus akize uwo mugore, uwo mwana, baravuga bati, Imana igendereye ubwoko bwawe. Iki ni igihamya kuyariwe, icyo minyicyo bazakuvuga. Hanyuma ngo iyo nkuru y'ibyo yakoze yamamariye Yudaya hose no mu gihugu cyose gihereranye nawe. Mucamake unabibonye ariko ngo umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe, kandi bati, Imana igendereye ubwoko bwawe. Kubera hejuru baroze ngo bose baterwa ubwoba bahimbaza Imana bati, umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe. So hari icyaba uwari upfuye arazuka, wambi yari ikinege. You see, you can put a picture there. Ushaka kubona igishushanyo simple, uwari upfuye yari umwana w'ikinege amaze kuzuka azana ibyishimo mu mudugudu wose, uretse n'uwo mudugudu no hanze yawe. So kuzuka k'umwana no kutuka k'umwana cyari igitangaza cyafekise abo bantu no hanze yacyo. So you can understand
ishusho yazanagamo n'ibyo ari gukora byerekeye aho ngaho ariko aho siho nashaka gutsinda cyane ndagira ngo mbatware noneho acya ibi bintu ni ibiki ibyo Yesu ari gukora let's go down amen now tugiye mu mategeko you know ni byiza iyo ushaka ikintu kukimenya ntabwo kirengagiza you know iyo ukigiyemo I told you mu bintu bye nashaka kuba expert mu isezerano rya kera before ndavuga ni iyi intego yo kubyiga kugira ngo yumve pe ok isezerano rishya nari ntararimenya n'ibyabyo numvaga narizi cyane ko nari narigeze mba expose kuri ryo so izi nkuru rero zarambyoye ok nagerageza kuzisoma nubwo bimwe ntabyumvaga ariko numvaga nshaka kuryumva kubera isezerano rya kera mbe inararibonye menye isezerano rishya usanga ibyo numvishe n'uburyo natangiye kubona isezerano rya kera byose bihita bihinduka so kubwira isezerano rya kera ndabizi so reka tugere reka tubanze tudropinga urebe aho turi kubara turi gusoma nimo kubara yes kubara 19 11 kugeza 22 kubara 19 11 kugeza 22 uzakora ku ntumbi y'umuntu yose amara iminsi irindwi ahumanye kuko nibwo ngiye kubereka ibitangaza byabaye kuko tugisomeye hariya ntabwo mwakumva uburemere bw'iki kintu ntitugomba akavuga uzakora ku ntumbi y'umuntu yose amare iminsi uretse ko iyo ntumbi yanazuka no kuyikora ujya kuzuka byibagiwe ariko uzayikora hose amare iminsi irindwi ahumanye yihumanuze ayo mazi so hari ubwoko bw'amazi babwiwe gukora buhumana mwibuke icyo Yesu ari gukora cyose ari gusohoza ibyanditswe n'ibyahanuye yihumanuze ayo mazi ku munsi wa gatatu no mu wa karindwi so uko byakorwaga niba ahumanya iminsi irindwi umunsi wa mbere wamwihoro wa kabiri uwa gatatu bakamusukaho y'amazi bakongera no kumusukaho y'amazi ku munsi wa karindwi so ni umunsi wa gatatu n'umunsi abone guhumanuka so yari akeneye umunsi wa gatatu n'umunsi wa karindwi kugira ngo abone guhumanuka ariko natihumanura ku munsi wa gatatu no ku wa karindwi ntazabaho umanzi so guhumanuka k'uyu muntu wakoze kupfuye byasabaga ngo yiyeze ku munsi wa gatatu ubwoko bw'amazi buri specific buvura cyangwa bweza munagakuraho kubwo kumanuka no ku munsi wa karindwi akongera akamenywaho y'amazi agakurwaho guhumana bivuga ngo iyo minsi irindwi n'ubundi ntacyo yari ivuze hatabayeho n'ayo mazi uzakora ku ntumbi y'umuntu wese wapfuye nihumanure azaba yanduje ubuturo bw'uwiteka icya kabiri uretse ko we yahumanye azaba yanduje ubuturo bw'uwiteka basically uko kwandura kwe kuri contagious ariko kwanduza aho hantu ari uwo muntu azakurwe mu bisiraheli kuko urumva niyo wakoze kuhumanutse kuhumanye abisiraheli baturaga muri camp nko mu mahema baravuga ngo nibushaho uje wanduje abo bantu bose bari aho kuko wakoze kuhumanye kandi nturahumanye azaba yanduje ubuturo bw'uwiteka uwo muntu azakurwe mu bisirayeli kuko
atamishweho ayo manza kumanura azaba ahumanye azaba kiriho guhumana kwe bivuga ngo ikintu cyose Yesu yakoze nuko nababwiye hari icyo yarari makoso hari icyo yarari macungo hari icyo yarari reverse atunga so the law is there bivuga ko yaje gusoza amategeko n'ibyahanwe ni kubereka bimwe muri ibyo nta muntu ukwiye gukora ku numba zabahuma Jesus said no reba hepfo kuko hari hakenewe amazi ahumanura iri ni itegeko ry'umuntu upfiriye mu ihema uzinjira muri iryo hema wese nuribamo wese bamara iminsi irindwi bakoze iki so imizuko itatu twavuze uwa muzuko yazuye agakobwa ka Yayiro kari kapfiriye mu nzu aravuga ngo abari muri iryo hema bari muri iyo nzu bose uretse ko kapfuye nabo barahumanye so igihe Yesu yinjiraga muri iryo nzu yakaga kobwa kari gapfuye ubwo n'inzu yari ihumanye so mwibuke zo ari kuzura abantu hari ibyo ari gukemura the work ari gukora niye kuko iri tegeko ndavuga ngo iyo nzu iri ihumanye okay so meaning abarimo bose barahumanye Yesu yinjira in fact niba mubizi muri iyo nkuru baravuga ngo amaze kwinjira ababwira abarimo basohoke yinjiyemo nk'iki yinjiyemo nk'iki niki azanye muri iki kirere kiri mu rupfu kirimo kwanga but his presence kubaho kwe gusa ahagaze aho so the people were already cleansed kubaho kwa kumara iminsi irindwi nawe unasohoka ntimukwiye kwicara hari hanguye barege kuhaba kwe ahazanye impinduka akora kuri kariya gakobwa arakubwira ati ahita kumi byuka gakobwa icyo yari yagikemuye muri iyo nkuru yuko ihema riba ryanjye se yagomba gutunganya ihema aza kugira ngo yose ihema so his presence is contagious ku buryo yuzura no mu cyumba aho wakwisanga nabigarukaho because it's important ko bituza otherwise nibiguma hanze kuri Yesu iyo hirya ntacyo bivuze kandi ikintu cyose kirangaye kidafite urupfuko kizaba gihumanye uretse gusa nawe n'ikintu cyose kiranga so si ikintu cyose kidapfundikiye cyahitaga kiba gihumanye niba hari isafuriya muri kubona ko atari kuvuga ngo hahumane umuntu gusa mukunda ko ari kuvuga ngo ni ikintu gihuma so meaning nta humanura abantu gusa n'ibintu arabihuma so yitwa Yesu ari umwami wa byose naho wamukwete ni umwami kuri byose haleluya kizaba gihumane kandi umuntu uzaba ari mu gasozi agakora ku ntumbi y'uwicishijwe inkota wagera mu gasozi ugakora ku ntumbi y'uwicishijwe inkota cyangwa ku ntumbi yindi cyangwa ku igufwa ry'umuntu cyangwa ku gituro baza so umunsi yanababwiraga ngo mukureho ibyo buye kuri icyo gituro ubundi byaraziraga no gukora ku gituro cy'uwapfuye wahitaga wandura nigiye mabwiraga ngo mufungure igituro mukureho ibuye it's as though presence yaho yamaze guhumanura byonyine ibyabahumanyaga yakubwira ngo mukureho igituro nawe niba n'inyuma hahumanutse so they had hope ubwo n'uwe imbere arahumanuka ubwo n'urupfu ni uguhumana igituro amara iminsi irindwi wakoze iki ahumanye wakoze gusa ku gituro so nababwiye nti na nimurebe kwinjira mu ihema ni ukwandura
gukora ku gituro cyangwa se ku kiribu. Icyo kofi kuyikora ugahita wanga kwinjira mu nzu aho uhita wanga gukora ku gituro bise bikabaringa za resurrections eshatu zose Yesu yakoze. Again, nothing ari gukora atari ku reversing no kugira icyo akemura, kuko yaje ngo abe iherezo ry'ibyanditswe byose, ibyahanwe byose ngo muri we bivuge ngo amen. Amen. Nitwe tutarabibona, niyo mpamvu ndi kubibereka ngo mubibone. In him ngo amasezerano yose ni yes and amen, ni yego kandi amen. Muri we, muri we. Rebe, uhumanye bamwitere ku ivu rya cya gitambo. Naho dore uburyo amazi yakorwa, y'amazi ahumanye buri kintu cyose. Uhumanye bamwendere ku ivu rya cya gitambo. So yari yabwiye umutambyi afate inka, afate igitambo agitambe, agitwike, gikongoke, maze afate ivu ryacyo. So afate iryo vu riturutse muri cya gitambo cyatambiwe ibyaha, barishyire mu rwabya. So bagafata iryo vu bakarishyira mu rwabya, barisukeho amazi yatembaga. Muri Isirayeli bari bafite igitekerezo cy'uko amazi y'imvura iyo yazaga bayabonaga nko mu gishanga, kuko ni igihugu cy'ubutayu. Ikindi gikurikiye uretse ko ari igihugu cy'ubutayu, amazi urugero nko mu kidendezi cyo cya Sorowamu bakarabagamo, icyabigiraga ikidendezi kiri special n'utuzi twaturukaga ku imvura baretse bikamanurira mu miyoboro ikajya inagamo utuzi tw'imvura muri cya kizenga iyo yazaga bayabonaga nko mu gishanga, kuko ni igihugu cy'ubutayu. Ikindi gikurikiye uretse ko ari igihugu cy'ubutayu, amazi urugero nko mu kidendezi cyo cya Sorowamu bakarabagamo, icyabigiraga ikidendezi kiri special n'utuzi twaturukaga ku imvura baretse bikamanurira mu miyoboro ikajya inagamo utuzi tw'imvura muri cya kizenga gituje, ayo mazi ajemo bikavugwa ko yejejwe, ukarabyemo kandi agakira. Now aravuze ngo barebe amazi atemba atari ahagaze hamwe, ngo bayafate bayavange na ryavu ryaturutse mu gitambo cyatambye kigakongoka kigahinduka ivu, bafate ibyo vuba rivange n'ayo mazi, bizakora umuti. Bizakora amazi ahumanura. Oh Jesus. Oh Lord. So umuntu udahumanye yenda katika ejo, si ibi ngibi bigakorwa n'umuntu udakoze iki? Udahumanye yendiki? Agatika ezobu ni iki? You see, iyo umuntu ari kubyumva kimwe ku kindi, uzi ukuntu ibi byanditswe biryoha, ubona bifite ubuzima bwuzwi. Ezobu ni iki? Ezobu cyari kimera. Nushaka unandike muri Google yawe nituva hano ariko ushyiremo hisop, uraza gusanga yarakoreshejwe kandi yarakoreshwaga muri Isirayeli. Bavuga ko kashobora kuba kari agati majiki. Okay, naba bisobanura. Ariko wafataga ukakoza muri ayo mazi ukamishagira ku kintu kikera. So wakoreshaga agati kitwaga so Dawidi yarasengaga avuga ngo ngirishe ezobu yawe. Ezobu ni iki kwezi? Ise imbaraga z'urupfu n'ubugingo ziri ku rurimi. Imbaraga z'urupfu ni iki?
So iyo wafata kagati ukamisha jira amazi yako yazanaga guhumanuka. Sunyogeshe unyesheshe ezobu yako. Yavugaga. Badene ezobu ni iki? Ako gati kakozaga mu mazi y'umugisha. Muri amazi ahumanura bagakozaho na akahe gati. So Yakobo yatubwiye iki? Zaburi ziratubwira iki? Ziratubwira ngo imbaraga z'ubugingo, ikiza mu bugingo, imbaraga z'ubuzima n'urupfu ziri ku rurimi rwacu. And then he tells us kwishamba bigira ibintu byinshi, ariko ururimi rumeze nk'ako gashashi gato gashobora gutwika ishyamba ryose. And he's telling us ko urwo rurimi rushobora kuvoma muri ya mazi ahumana. Now hano aho tukiri, Kristo niwe bugingo, ni nawe mazi ahumana, ariko urabizi ko atakiri hanze yawe aba hehe? Now imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda yawe. Imigezi y'amazi y'ubugingo iri mu nda yawe, ari kuvuga the inward presence, presence ye n'imbuto. Then akavuga ngo hari ukuntu dukoresha Yezu tukamishagira. Si amagambo twatoranye y'ubugingo twatoranye, ni wo mudendezo w'isi. So Ezo is your tongue. Ururimi rwawe. Tekereza wibitse Yezu kandi hari ibintu byo kwezwa, bikeneye kwezwa. Kumishagirwa amazi, amazi ari imbere, Ezo yibitse. Amishe kuhumanye, kuhumanye wese ku munsi wa gatatu no kuwa karindwi. Nuko kuwa karindwi ahumanye, amuhumanye. Nawe amese imyenda ye yiyuhagire, nimugoroba abahumanye. Ariko umuntu uzahumana niyihumanure azakurirwa hagati y'iteraniro, kuko yanduje ahera Uwiteka, kuko atamishweho amazi ahumanura azaba ahumana. Ntabwo yatumisheho gusa yose, ntabwo yatumisheho amazi, amazi yakuze kondoje. Ibyo yabivugaga yereshwa umwuka yera bendaga guhabwa, kuko bari bataramuhabwa ko yari atarabwubwiza bwe, kuko yavugaga ngo umuntu wese ufite inyota azabonye amwe. But then icyo yifuzaga gikomeye cyane, yavugaga ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba mu nda yawe. And so icyo kintu cyarabaye, kuko atumisha amazi ahumanura azaba ahumana. So utamishweho ayo mazi azaba ahumanye. Ntose mako twamishweho amazi ahubwo isoko yayo twarayahawe. Ibyo ibabera itegeko ridakuka, kandi umisha ayo mazi ahumanure, ahumanura amese imyenda ye, uyakozeho abe ahumanye ageze nimugoroba. Now kandi ikintu cyose uhumanye azakoraho kibe igihumanye. Now think about this. Kandi ikintu cyose uhumanye azakoraho kibe noneho. Kandi ikintu cyose uwejejwe azakoraho kibe, uzagikoraho aba
ahumanye ageze nimugoro. So niba uko guhumana kwari contagious gufata gukwirakwira kukaba kwakwira ahantu mu bintu bidapfundikiye ku gasozi. Now Yesu aje inaye ahuye n'intumbi y'umwana w'umupfakazi iri guca. Yesu agiye gukora icyo agomba gukora kuko hari ikibazo cy'agakobwa yakemuye, ikibazo cya Lazaro yakemuye, aje no gukemura ikindi. Amwegereye aregera hafi aho ari. He had compassion, agira imbabazi nyinshi. Na he saw himself ko kuva mbere kugeza icyo gihe nta nubwo uretse ko yanapfuye aranahumana, nabo bamukozeho bose barahumana. Ubwo bivuga ngo abamushinguraga bose bamaraga iminsi irindwi bahumana. Yesu aciyeho asanga uwo mwana ari gucaho, biravuga ngo aramwegera amukoraho, arambwira ngo muhungu ndagutegetse byuka. Ubugingo y'amazi ahumana. Ese Yesu yise ngo ningenzi nabi kuri n'ubugingo. So Kristo nk'amazi y'ubugingo ahagaze imbere y'uyu muhungu, aramuhumanura, aramusura, amubesha. Ibyanditswe biri kutubwira iki? Kuko iki cyari ikimenyetso ko yapfuye arazuka. Aratubwira ngo niba ajya guhumanura bamuhumanure ku munsi wa gatatu. And you know, kugira ngo ahumanure isi, kugira ngo aduhumanure twese, it took 3 days, iminsi itatu gusa, arapfa arazuka, nka deklarasiyo ko twamenyeho amazi ahumanura. Kuki avuga karindwi bikuzura kw'Imana? Much as ubu twejejwe. You see, we are discovering this, kugeza aho tubisigiriye rwose ngo twibone uko tubona ku gasongero k'iki kinyejana. I mean, agasongero k'iki gihe turimo kagomba kuba ari wo munsi wa nyuma cyangwa se karindwi, the perfection, ari byo bya nyuma. But ku munsi wa gatatu basukeho amazi, babe badeklare ko bejeje. Uyu munsi twarejejwe muri Kristo Yesu ku munsi wa gatatu, nicyo ari kwerekana. Nawe igitangaza si icyo, natwe aduha iyo capacity ngo tuyikire. Bakuru, akubona nk'uweza. Nanga kubona nk'uwejejwe gusa, akubona nk'uweza. Isengu ushobora kweza abantu n'ibintu, ni nacyo bita gutanga umugisha. You know to bless, you know to bless, kandi kigafata umuntu wenyine. Uyu munsi wejejwe ni wowe muri Kristo Yesu. That's number one. Ko ahumanutse tu, ejo urayifite ururimi rwawe. Ikindi uretse n'ururimi rwawe, ufite amazi y'ubugingo muri wowe. And he says now you can use it, ushobora kubikoresha. You are, ni wowe weza aho ugeze, ni wowe utunganya aho ugeze, ni hakwanduza urahanduza. Nta rupfu rwigeze rutsinda ubugingo. Ubugingo bwatsinze urupfu, nta mwijima wigeze utsinda umucyo, umucyo watsinze umwijima. Now he says with chumicho, nicyo yaje gukora, abivasinga ibyo byose abikuraho, ukwangura gukuzaho kubaho kwe. Uko kubaho kwe kuri muri wowe uyu munsi wa none. Aravuga ngo now it's your time, nawe ni umwanya wawe. Yukurete gusa ko wejejwe wanakweza, yukurete ko wasuwe wanazuwe. He says with chumicho, nicyo nicyo represent uyu munsi wa none. Umurimo we yakoze wasubizaga ibibazo n'ubuhanuzi bwose bwawe ngo bukurwe mu nzira. Avuga ati byose biraba, nimwongere kubishakisha ahandi kuko naje ngo mbisohoze. Ariko uretse kubisohoza, mbaha ibyo mfite ngo namwe mumere gutyo. Kristo Yesu akwezesha urupfu rwe ku munsi wa gatatu. Esopu ye yarayitwejesheje, amazi akiza yatumenyeho. Maybe we will be niba n'umunsi wa mbere uyu munsi bikubeho, kugira ngo nawe ube part of what is already done, ube igice kibyamaze gukora. Kristo Yesu
yaduhindukiye ukwezwa kuva kuma no gukiranuka kuva kuma n'amazi atunga ni winjira ahantu ntabwo hakwanduza urahanduza wowe ubugingo buri muri wowe bufite imbaraga kurusha urupfu ubuzima buri muri wowe bufite imbaraga kurusha urupfu umucyo muri wowe ni mwinshi kurusha umwijima wherever you are hari umucyo w'Imana aho uri hose hari ubuzima bw'Imana ni wowe uyu munsi ukwiye kubanwa nk'agakiza ni wowe uyu munsi umurepresenta muri byose Hallelujah. Ibitekerezo bihari bivuga aho niwinjira aho hantu haranguye aho hantu ntuzi ibyo Satani ari aho abadayimoni mu cyumba ariya mu nguni look ari kuvuga ngo muhishe you are the one who brings the light here tuvuge ko ariko bimeze ariko noneho uraje kandi ubugingo buri muri wowe ejo ni ururimi rwawe niba unabona handuye vuga amagambo make uvome muri ejo uzibunye hanza ngo tweze isi yacu iyi si itegereje agakiza karatanzwe ariko gahabwa abantu ngo abo bantu babe umucyo n'igifatika n'ikigaragara cy'ako gakiza is sanctified you yarakwesheje kandi yarakuzuye ibi yavuze ngo nabwo ari we gusa n'ibintu byawe byose so igihe ndimo mbivuga ndabizi ko biteze amatwi let everything here ikintu cyose nicyumve nikibe sanctified you know each haba gacanduye cyahabwa gakato n'igikore kikaba off misirindwi ariko kuza kwe buri gikoresho cyose cyahindukaga ikigira umumaro cyahindukaga icyera cyera bivuze kuba separe kigatandukanywa kikaba special uretse wowe gusa n'ibyawe byose everything should be sanctified hallelujah haba ibyo ukora haba ibyo uvuga bisengura ukwera kwa urukwera kwa kwera gufite imbaraga kukutera kwera gufite imbaraga kukwandura kwera nizo mbaraga ziruta kwandura amen icyo ngicyo niba ucyumva isei mwato pahase brade reka duhaguruke dushime imana glory shepa pahasa kata ikintu ndi gushaka ni iki umenye kandi ugire experience yo kwezwa abantu nibazi imbaraga zo kwezwa babizi nabi yaravuze ngo bahakana imbaraga zabo aba imbaraga zo kwezwa zibaho you can experience uko kwezwa haleluya kwanza we n'amazi y'ubuzima amazi y'ubugingo aturukije glory to your name Jesus thank you God sahabu haleluya wowe wese wowe wese ari ukwezwa amazi y'ubugingo yeza agakiza yeza indwara yeza umuruho yeza imvune yeza kwanduzwa yeza urupfu yeza umuvumo wose he makes you whole